Ok, twongeye kubasuhuza, mugire umugoroba mwiza, turawibifurije kandi mukomeze kubana n'Imana. Ubu ngubu rero turi kumwe na bamwe mu banyeshuri bavuye mu rugendo shuri biga masonry. Ndi kumwe n'umunyeshuri umwe, tugiye kumubaza ibibazo, ibyo babonyeyo cyangwa se n'iki bungutse. Katumwegere umunyeshuri tumubaze. Ameze bite? Meze neza. Ibintu ni neza? Yego. Ok, witwa nde? Amazina ni Uzabimfura Elize. Ok, Uzaba Imfura Elize. None Elize, wiga level 5 masonry cyangwa ni iyindi level? Niga level 5 building construction. Ok, yiga level 5. None Elize, twajya mutubwire muvuye hehe, ni iki wungutse aho wari wagiye utabonye ku ishuri ryanyu? Murakoze. Uyu munsi twasuye amachantier abiri. Amachantier abiri, ya mbere iherereye Kinyinya, iya kabiri iherereye mu mujyi. Mu mujyi twasuye inyubako yitwa Kacapu, niyo twabashije kugeraho. Kinyinya naho ni project ya OS twasuye. Hari byinshi twabonyeyo tutigeze tubona hano, hari ibikoresho, hari ubundi bumenyi bundi twigiyeyo bwa ibyo twabonaga mu masomo twabashije kwibonera n'amaso yacu, kandi koko twabona ko bibaho. Yego. Ok, murabyumva ko hari byinshi bagiye bungukirayo bitandukanye batabonaga ku kigo cyabo. None Elize, twagira ngo tukubaze, ni igiki wabwira nk'abana biga inyuma yawe, ni igiki wababwira kugira ngo bashishikarize ku isomo wiga? Yego, murakoze. Icya mbere cyo banatubwiye ko ubundi isomo ugomba kubanza kurikunda, nicyo kintu cya mbere. Icya mbere si ukubona amafaranga, ahubwo icya mbere ni icyo ukuramo. Yego, ahanini nicyo nababwira. Ok, uri kumva ko icya mbere ari ugukunda ikintu wiga. Ukunda ikintu ukora, ukunda ikintu wiga, nibyo bizatuma ugikora vuba kandi ugikora ugikunze, unagikorane imbaraga. Ok, none Elize, ikigo wigaho ni igiki wabwira abayobozi, cyangwa se washimira abayobozi cyangwa wabanenga ku gikorwa baba bakoze? Oya, ndabashimira bikuye ku mutima, ndetse na bagenzi banjye bahari wenda babihamya, kuko natwe nyine byadutunguye. Ntabwo twari tuzi ko ari uku biri bugende, ntabwo ari uko twabikekaga. Gusa twishimye kandi tukaba dusaba na barumuna bacu cyangwa se abari mu myaka mitoya kuri twebwe, twe tugiye kugenda, ko bagira igihe nabo bakazajya babashyiraho umwanya nk'uyu nguyu, kuko ni umwanya ufasha utuma hari ikindi kintu bamenya mu byo biga bitagendeye kuri twebwe. Wenda hano harimo ama trade menshi, buri yose ngira ngo bazaba bagenda nyine bayiha umwanya wayo, ikabasha kuba nayo yagiraho isura bigendanye n'ibyo yiga. Yego. Ok, nk'uko mubyumvishe rero, ari gushimira ikigo yigaho. Ikigo nta kindi, hindukira barebe ikigo, bashobora kuba wenda batamenya ikigo ngo ni ikihe. Ikigo nta kindi, ni Giti TSS. Niyo ikora ibintu nk'ibi ngibi, niyo ifata abanyeshuri bayo ikabajyana ahantu kure cyane, ikabajyana kubereka bya bindi biga noneho bageze hanze ukuntu biba bimeze. Iki ni ikigo cyiza dushimira, nanjye ubwanjye ndagishimira cyane. Rero muvandi, urakoze ku gihe cyawe duhaye, Imana ikomeze kubana nawe kabisa. Ok, murabyumva rero, byari byiza, byari urugendo bagize rurerure, ariko byari n'ibintu byiza bishimishije cyane, kuko urumva bari gushimira ikigo, bakongera bakanashima ibintu babonye batajyaga babona ku kigo cyabo. Rero turi kumwe, kadukomeze guhuza mu yindi minsi. Ciao ciao.